Ndashaka umuntu nkubita, ariko ndashaka umuntu nkubita yewe. Twagiye. Hano mushyiremo imiyaga mwana, nimushyiremo imiyaga yewe yewe. Natwe abana dukunda zirimo comedy. Kumva, ariko mba nasirika muri kunyumva cyeka amabwiriza ukuri ukuntu ibintu bimeze. Njye muri ino minsi isigaye, niba ari indwara narwaye, niba ari indwara nanduye, nsigaye numva ashaka umuntu nkubita. Nsigaye numva ashaka umuntu nkubita. Ashaka kugira iki? Nsigaye numva ashaka umuntu nkubita jyewe. Akubitwa na nkungu wa kigoryi, urashaka kurwana nanjye? Akuse mwana, wambaye tukarwana njye. Ahubwo sizo mbaraga ufite wajya kuzihingira. Oya, njye nawe ushaka guhinga, ndashaka umuntu nkubita njyewe, n'umuntu yankubita njye namugororera Umva, pe. reka nkubwire. Eh. Niba ari abadayimoni bakurimo, icyo gihanga cyuzuyemo ibiziba Njyewe ntakimena. Ntago ari abadayimoni, njyewe ndashaka kunkubita, uri kumva, ukankubita ukantuza neza neza. Warugoryi, njye umuvuna ubibona. Oya mwana, unkubise ahantu habi mwana, aho ngaho ntabwo uri uri kumva, njye nashaka kunkubita byanye byine nkarira, urumva, kankubita nkarira byanye. Ujigura ubibona, cyangwa ujigura ubibona wabona. Njye ntabwo Ese mureke kurwana. Wari ubundi nkagikoma. Ubundi wanteguye mwana, oya, ubwo gukomeza unkubise ahubwo ugomba niko ushaka, urumva. Oya mwana, njye ndashaka umuntu unkubita niba agiye. Njye ntabwo ndi kurwana nawe, niba mufite imbaraga jya kwiyahura hariya ku muhanda nabonye. Oya, hari njyewe ngomba guhiga umuntu unkubita ukabinakaza, uri kumva, njye ndanabibabwiye. Ngaho tumuka ujye kumuhiga. Njye nagiye bundi nanagiye. Reka nanjye nigende. Igihe bica mu kwaha, bavuze ko nzaza nje gukaba, bavuze ko nzaza nje kubikora, bavuze ko nzaza nje gukora ibyananiranye. Yampaye nka ndekwe, turashize. Njye nashaka kubasaba serivisi, muri tayari kukumva? Mwe muri tayari? Wa mwe muri tayari? Ego. Umva ukuntu ibintu bimeze mwabasha, ndashaka umuntu nkubita jewe. Ubundi ndashaka umuntu nkubita jewe pe. Aho urundi rwara abazimu. Wewe ntabwo ngo ndwara abazimu, njyewe ufashe ukankubita neza ukantuza. Rwara ibicuri, rwara. We umva se man bro, ufite gahunda, ngenda nagura n'akantu. None se reka Yampaye nka ndekwe, turashize. Wajya niba nkubita ingumi imwe cyangwa nk'ishi nk'ebyiri ukantoza fresh, njye nakugorora, mbabara unkubite jewe. Ubundi umuntu wagise. Njye mbabara unkubite pe. Urafata ikintu nk'iki cy'igicucu. Ubanza kinarwaye ibicuri. Kirazira nawe ibicuri pe, si ngo ibicuri pe. Njye maze icyumweru nta muntu wankubita, none ubu ndashaka umuntu unkubita njye, ufashije wankubita pe, ntanagura n'amafaranga. Urakungukiramo iki se gukubita? Njye ndumva nishimye mu mutima wanjye pe, mbonye umuntu unkubita byaba ari sawa. Bakubwira iki kintu gishobora kugikubita kikakugwaho yanze uzagwa ku bantu. Mwanza ndashaka umuntu unkubita, ariko ndashaka umuntu unkubita yewe. Kwa jina la Yesu, undebere uyu muntu ko urimo satani sha. Ndashaka umuntu unkubita yewe. Ntabwo yasize. Ndashaka umuntu unkubita yewe. N'umuntu se yasazera. Ndashaka umuntu unkubita yewe wenyine, ndashaka umuntu unkubita yewe. Uri muzima? Ndashaka umuntu unkubita mwana, njyewe nkubita basi. Nose turagukubita tuguhora. Njye ndashaka umuntu unkubita yewe. Njye ndashaka umuntu unkubita yewe. Wowe wasaze kandi. Ndashaka umuntu unkubita ariko. Urashaka umuntu ugukubita? Njye ndashaka umuntu unkubita. Nyimeni nuzi. Tugukubita. Njye ndashaka umuntu unkubita. Uranyikubita. Njye nkubita jewe, kubita mwana, kubita neza. Ndageze kubabara ikibabare. Ahubwo rero sibyo. Kubita byanyabyo mwana, uri kubita gake. Kubita byanyabyo mwana. Sibyo. Reka Kubita byanyabyo. Reka yibite byanya. Oya, kireka tukijyane iwacu. Tukagitaha. Njye ndashaka umuntu unkubita yewe. Twagiye. Hano mushyiremo imiyaga mwana, nimushyiremo imiyaga yewe yewe. Nkorera sub, like, share na comment, maze undemere.